ni mwiza nukuri ni mwiza data yakoze ibikomeye na mahirwe kumenya ubwo bwiza bwe ndetse no gukomera kwe abamukunda nibaza turirimbe duhamye ko yaturandase akwiye amashimwe dore hatugeze gikubwe ni mwiza ntituzi uko bimeze duse yagiye aducingira aratutwara akomeze ibirenge bye nca birinda guteguza ni kure cyane kandi harakomeye uwo mwami yadukuye ndashidikanya niba hari umuntu n'umwe wayigaya iyo neza birakwiye turirimbe tutebe neza rukundo imanure data data biragoye gusobanura ineza yewe kuri twa bana bawe mbega ukuntu wadufasha uraturandata amezi n'imyaka reka duhamye iyo neza mu ruhame papa warakoze birakwiye turirimbe tutebe neza rukundo imanure data data biragoye gusobanura ineza yewe kuri twa bana bawe mbega ukuntu wadufasha uraturandata iminsi amezi n'imyaka reka duhamye iyo neza mu ruhame papa warakoze. Shusha yuko tuzaba tumeze kumusi uyu uwabikoze duwa data na undi kandara chaduhishi ya tishi ya tuvere inzi ya tuvere nungu ya mozi ni mwiza nituzi uko bimeze bikiri mbere ya chumuru mumuzima usicha tuzi nuku witeka ihu ufite gahunda za chuzo se ijasi zbinyu machangwe ja hazaza ni wendo kubako kwe kusicha tuzi nuko kujazu yungusu mteka nimize kuri twe bira kuye turirimbe tutepeneza nuku imanu idata data bira goye gusobanu imeza yewe kuri twa wana wawe begu kundu wadafasha haturandata imeza mezi imyaka reka duhande iyoneza muruhame papa kuya turirimbe tutepeneza nuku imanuri data data biragoye gusobanura ineza yewe kuri twa bana bawe mbega ukuntu wadufasha uraturandata iminsi amezi n'imyaka reka duhamye iyo neza mu ruhame papa warakoze. Amen.
biragoye gusobanura ineza.